Reka nongere mbasuhuze abantu muba muri kuri Bavandimwe TV igihe cyose, mukirindira kuri Bavandimwe TV, mukaba mutava kuri Bavandimwe TV. Muri kumwe nanjye Deo MC, ninjye ubigisha ururimi rw'Ikigande. Kora subscribe nimba iyi channel yacu uyibonye kuri uyu munsi, akaba ari ubwa mbere uyibonye. Kora subscribe. Narababwiye ngo mujye mukora comment, mutange comment z'ibintu twiga, kugira ngo izi comment, iyo mutanze comment, hari ikindi kintu twiyongeraho kugira ngo tubashe kubagezaho ibyigisho by'ubutaha. Niyo mpamvu rero tuba tubasaba ngo mukore comment kandi urayikinge n'ino video. Uri kuri Bavandimwe TV rero, niho hantu haca ibiganiro byo kwiga ururimi rw'Ikigande. Niyo channel yonyine ishobora kukwigisha ururimi rw'Ikigande kandi ukarufata mu buryo bworoshye kandi vuba vuba. Reka dutangire. Fata igitabo, ufate n'ikaramu, ufate n'igitabo, maze dutangire. Nk'uko tugiye kwiga dufashe igitabo, tugafata n'ikaramu, niko tugiye kugendana mu kwiga ururimi rw'Ikigande. Uko nzajya mvuga no magambo, ariko nawe uzajya ugenda wandika ibyigisho byo tuba turi kwiga. Ni njyewe Deo MC mubana mu byigisho byanyu bya buri munsi. Reka dukomeze. Emitala, emitala, emitala. Mu Kigande, Umugande yavuze ngo emitala, aba avuze ngo iki? Emitala mu Kinyarwanda, mu rurimi rw'Ikinyarwanda, bisobanuye ngo hakurya. Hakurya, yagiye iriya hakurya, yagenze emitala, yagiye iriya hakurya, yagenze emitala. Nuko mu rurimi rw'Ikinyarwanda bisobanura. Emanga, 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 emanga. Mu rurimi rw'Ikigande, mu Kinyarwanda bisobanuye ngo iriya hepfo, iriya hepfo, iriya hepfo, yagiye ageze eri manga, eriya manga eri, yagiye iriya hepfo, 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 hepfo. Ni uko nguko babivuga mu rurimi rw'Ikigande. Emanga, iriya hepfo. Fata igitabo tugendane gatanu kuri gatanu. Kutale, kutale, kutale. We guma urebe n'aya magambo turi kugenda twandika ahangaha, ariko ukore na subscribe ahangaha. Ukore subscribe ahangaha, maze tugendane kuri gatanu kuri gatanu. Turi kwiga ururimi rw'Ikigande nanjye Deo MC. Kutale, kutale. Ese kutale ni iki mu Rugande? Niwumva bavuze kutale, yagenze kutale, yagiye ku musozi hejuru, ku mabuye, nk'ahantu muribuka ahantu nk'abashumba bakundaga kwicara hejuru ku misozi, ku mabuye, ku bitare n'ubundi, ibintu by'ibitaretare nyine. Aho ngaho bahita kutale. Kutale, hejuru ku musozi. Yagenze kutale, yagiye mu rusozi, mu musozi. Yagenze kutale, yagiye iriya ku mabuye hejuru. Nibwo nguko mu Kigande bakora iki? Babivuga. Ku muga, yagenze ku muga, ku muga. Ese ku muga ni hehe? Yagenze ku muga. Yagiye ku iriba cyangwa se ku mugezi, nuko ku iriba, ku mugezi gutyo. Yagiye ku iriba, yagenze ku muga, yagenze ku muga, yagiye ku iriba. Abantu mudukurikirana rwose, turi kwiga ururimi rw'Ikigande kandi ndabakunda cyane. Njyewe Deo MC. Yagenze ku muga, yagiye ku iriba. Okay. Ku ruzi, ku ruzi, yagenze ku ruzi. Ku ruzi ni ibintu bibiri bishaka nko gusa, bifitanye isano. Hariho ku muga, hakabaho ku ruzi, nk'uko tuvuga ku iriba, ku mugezi, ku mazi. Nuko natwe mu Kinyarwanda turabigira, mu Kinyarwanda turabigira rero, no mu kiganiro nabo barabigira. Ku ruzi, ku muga, ni ku nyanja, ku nyanja gutyo. Ku ruzi, yagiye ku mugezi. Hariya twavuze he? Ku iriba. Nawe yagiye, hano tuvuze ku mugezi. Yagenze ku ruzi. Ubwo ushatse wavuga ngo yagiye, yagenze ku muga, cyangwa ukavuga ngo yagenze ku ruzi. Ni ibintu bibiri. Ibyo byose wabikoresha kandi mu kintu kimwe. Ushatse wavuga ngo yagenze ku muga, washaka ukavuga ngo yagenze ku ruzi. Nta kibazo, nta kintu kibihana rwose, nta mategeko abihana. Byose wabivuga ukabikoresha mu rurimi rw'Ikigande. Ibyo byose turabifite. Reka tuvuge n'akandi kantu ka nyuma: entobazi, entobazi, entobazi. Yagenze mu ntobazi oba yagenze mu ntobazi. Entobazi ni ibiki mu rurimi rw'Ikinyarwanda? Entobazi ni ibishanga cyangwa se ni igishanga. Murabona ahantu hakunze kureka nk'amazi nyine mu bishanga. Iyo hepfo mu mubande, mu mubande, mu bishanga. Igishanga bacyita entobazi, igishanga bacyita entobazi. Wakoze cyane kubana natwe hano kuri Bavandimwe TV. Mwari kumwe nanjye Deo MC, ninjye ubigisha ururimi rw'Ikigande. Benshi bibazaga: se uwo muntu twigisha ninde, se ameze ate? Ubu rero twahisemo kugira ngo video zacu tujye tuzicishaho mutureba, nta kibazo rwose. Mwari kumwe nanjye Deo MC hano kuri Bavandimwe TV, mukurikirana ibiganiro byacu. Abantu mukurikirana ibiganiro byacu, ndabakunda cyane. Imana ijye ibamera umugisha rwose. Utagenda udakoze subscribe ahangaha. Kora subscribe ahangaha maze ibintu bigende neza rwose. Reka tuzabonane ubutaha. Mwari kumwe nanjye Deo MC. Imana ibarinde.